turakomeje kubasuhuza mu kivandimwe. Hano turi kumwe n'inshuti n'abavandimwe, tuje kuganira, gukora icyo bita ikiganiro. Rero turatangira tubibwira buri umwe kuri umwe amazina yacu twese, kugira ngo tubashe kuganira neza natwe tuziranye. Reka duhere kuri njyewe, nangire mbibwira. Amazina yanjye nitwa Rugamba Orfe, kuri Instagram nitwa Orfe Kejen. Ushaka kureba amakuru ageze ya showbiz wajya kumfollowinga. Murakoze. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Hawa Hani. Kunshira mukwandagazwa. Amazina yanjye nitwa Hawa Hani. Ayo nayo ababyeyi. Hawa ni ibikola. Washakaga ababyeyi sugiye kunda. Washakaga ababyeyi giye kundambagiza. Hawa ni ibikola. None na Hawa na Hani na ni ibikola byose na yanjye. Oya, none ayo ashaka ababyeyi. Ushaka ababyeyi. Agiye kundambagiza se? Ahano nababyeyi bahari. Next. Nanjye se? Next one. Aho uri kurya nibishekyaho? Uretse gato. Umuntu ugishekyaho agaba yumva rega kimumera amatuzi ko bamugonga hamwe n'umuntu ry'ikigori yari mu muhanda baramugonga. Eh nanjye rero nge nitwa Andre. Kongeraho arts. Nge ndo mu artiste n'ibiboro nyine nabyo ndabikora. Aho niyo wiswe n'ababyeyi. Andre ati ni kumurambagiza. Mama nawe na memere naza hano nawe muzamubaza ye nge ntago ndumubyeyi. Ndashaka zahari uri kumurambagiza. So rero ubwo nyine tungendo mu artist nkoresha ikaramu ushaka kureba batso kuzanya ubwo nokwandika no kujya kuri haje ukandika Andre ukagira kinga tube tubiretse tube tubiretse ariko ibisimba bimeze nabi bye. Okay, nje ni Makote Taimuji papa w'umuji. Makote Taimuji papa w'umuji kuri Instagram ni Makote jana 50 ushaka yazayo. Kuri TikTok ni Makote jana 50. YouTube rawo ni Makote Empire. Imbere cyane mugomba kuza kugira ngo murebe ibyo ari byo ni wa muhungu ukina komeda kabasetsa cyane. Amakote Empire. Ntahaga cyane. Ni Amakote Empire. Muri make urasetsa ukanagaburira. Nyine ishonje uhituhaga. Nanjye nitwa Fikiri. Kuno bimeze rero so ni Skyman murafata se abantu kuva kera mu binyejana nyine bane kumwe n'abapampi barimo babaza ibi babyita kubaza ndabona bari ibisheke ewan inogo wapi ibi boro se kubiza giye rekareka so rero ni kuva kera mu binyejana ewan kumwe n'abahungu n'abakobwa bashyushye ewan byatari aba pampe kimi cyambere nzi gukwepesha ni kintu cyo kurya rero rero guys cyangwa bavandimwe mu Kinyarwanda ubu duhujwe n'ingingo y'igisheke zigira ngo y'igisheke ngo y'igisheke no kuvuga ngo ikibazo twibazaga twashatse kugira ngo tuzene Letitia imeze gute ngo iyo umu iyo abahungu abahungu cyane cyane abahungu ngo arukuntu ngo bajye bagira ngo bajye bagira ibintu ngo by'imyanda n'imyanda Makote turi kumvikana ni ukuvuga ngo ngo arukuntu ngo abahungu ngo ngo boga ngo no mukwaha ngo ariko ngo agakomeza hakanuka abakobwa sinako bijye bibaho yakobwa nago bijye bibaho kujya kureba urumva akatumwe fuyinti y'umukobwa usko no mutipashura kugucaho utamwiye
yegereye umuyaga wonyine umu nyine umuturutse gahita urwara igihumu gahita nyine wumva ntago umeze neza none reka nkubwire ejo bundi ejo bundi ari umujama ngiye twatugiye kubihuza ibiki shumi yanjye umujama yarambwiye ninze musure ngenda mugendera njya kumusura gusa ase wowe bite waretse nkivuge abana n'ababyeyi bakavuga amagambo arambuye oya yaba abana n'ababyeyi ariko ushaka wajya mu cyumba kiwe urumva yaman murabidukore uri abanza tubwiye izo mic irakora hano ikino gice cyose nirakora ikino gice cyose umujama nagiye kumusura nyine tujya mu cyumba kiwe nubwa mbere nari mbonye umujama mba neza ariko mu nzu ye ari hoteli mbi gutis ako nawe zaze we turabure dutemo uko byagenze kibazo nta tuzetumenya no gutera story ntabwo we tubwire story oya ngo ngumukorera amasuku ngo ntabwo ngaheruka kuza none afite boxa ryamaho boxa ni kwa urabona boxa kwa kundi bisa wenda tuvuge boxa izama ya message agatugasanga habaye umweru kubera umwanda bro si nicyo gusa umusego yisego none umusego wiwe gasangari ibintu mana yanjye njye umujama namujyanye nabwo se sheri wa reka tugende n'iki ndumva meze nabi tujye kuruhuka mu cyumba ngerayo nasanze afite ishyamba zinzi cya apetiti cyiko yego ibisyo gwe bagiye kuruhuka ubundi umuntu ufite ibyo urababuze icyo agira icyo yiyogosha umuntu yagiye kuruhuka uzi ikintu yahuriyeyo uzimeze reka maze mbabwire sibyo abajama mugira defo dore ngaba turicaranye ugasanga umujama hamagaye bebi bebaje yikutu yasa neza ariko ugasanga mwe mufite ishyamba byabamereyeho ukajya n'ishyamba rya Nyungwe ibisika n'isika wasukamo ikiryamye kikanarenga njye wa mujama twa mani uyu amazina ye ngo bamwita hawa hawa hani hani hari n'itsinda umva hani hari n'itsinda uretse gato cicika maze mubwire mwumvishije ibintu avuze ase by'abahungu ubu ngubu ari kumwe n'umuhungu kandi nabonye ari ukuntu bose ndabavuze mvuze abahungu abo aribo bose mbabwira gutya uyu mugi gira gutya uyu mugi ashyira umutwe muno amasegonda atatu wa mayinasi naze bebe ngwino katoze twumvishe mikoro nida titi mani nahita izima mani kuvuga bikanga ahubwo ikibazo ntibazaga mugire inama se ujye ubanza ubwire umutipe amaze mwerekane bya bindi by'abana twakoraga ubanze mwerekane urebe ko ibintu ari tayari ubone tujya tubanza tukerekana kugira ngo ataza kugira uraburi ubwite retitia ni wese ari wawe idekarayi uzi ko by'ibizinga nyine turebye hano mwabona biriho mwagiye mu cya ariko uretse akajambo turebye nko kuba mupira wawe mwanya gatoya mbanze mu oya wala yarasa neza si ukubeye oya nje aranahumura turebe amakote uwa mbere yemeye Makoti, reka tubikore gutya sibyo kugira twumvikane neza iyo ni gurupe sibyo reka tubigere gutya Letitia reka tubikore gutya kugira tuganire neza aho dukoze gurupe sibyo iyo gurupe yanyu natwe hano dufite gurupe yacu noneho tugiye kuzaduhana amayide kugira ngo n'abadukurikiye babashe kumva ibyo turi kuvugaho neza yewe umva ingingo turiho sasa umva ingingo turiho ushobora kuba utababwiye ingingo turiho turi kuvuga ku bahungu baba bagira umwanda habe mu myambarire no mu rugo iwabo no ku mubiri wawe wigiriye please noneho ukuntu bigiye kugenda mugiye kubanza muduhe ibibazo hano kugira ngo mwebwe mudusubize sibyo turabaha ibibazo cyangwa tugiye kubaha ibibazo mwebwe mudusubize
iyi couple turabasubiza muri tayari ya muri tayari okay uri ya mutipe bamwita uri kuri kamera bamwita bamwita Savio Savio kuri kubuhanga bwe nuri kubikurikirana ya kamera cameraman roje nawe turamusubiza Savio aramukunda cyane okay none ikibazo cy'ambere kigiye guturuka iwanje icyakabiri gituruke kwa Skyman Skyman dukomeze kwibutsa ibyo dukora gace gace tuzatugira mukora iki bakurikira filime zacu kuri filime zacu ni filime za filime zacu nubundi ni filime za twa filime za filime zacu mukurikije yo mukore subscribe share comment muje mureba mu kinyo bashimishije mu mukandi gakanyenye kuri plus hano mutanzana nimero kugira ngo abadi diaspora nari bitu aba diaspora ndi ndadefanza gukunda okay urakavuga ko kana nanye ni ntaba n'abadiaspora uziyangari tuzakomezanya ubuzira herezo none mu diaspora bagutwa wundi ni we wanyu uko mbana sana abazo ngo se wasangana n'umuntu nanye ndo mu diaspora ariko okay reka dukomeze irangiro tubwo gatoya okay tugira kujya birangire okay stories abahungu nizo dushaka ubu twinjiriye abahungu jewe ikibazo cyanje ngo nibiki batamesa ama box ugasanga box agati amagura bayo umweru bro okay urakoze cyane okay urakoze cyane nje cyose cyanje ndakibarize rititse ndamubaza ngo ahuye numuhungu akamukunda ariko afite ikibazo cyo kunuka mukwaha nge nkamukunda umuhungu eh afite ikibazo cyo kunuka mukwaha habaho imi kuganira gake gake mane mureke tubazanye n'uwo yego turi tujye kubazanya okay kandi hari ukuntu ha wari kumfata natwe mutubaze umva nyine igisubizo cyane nareke kudutesha umutwe yicare hamwe abanza yumva ibibazo bira umva ko ni ibintu bimeze sasa igisubizo cyanjye kiragira urumva nkundanye n'umutipe akaba ahumura nabi tureka kuvuga kunuka tuvuge guhumura mubi ubwo kora mukunze sibyo kubera mukunze ubwo byabaye guhumura nabi yego kora namukunze ahumura nabi naganuka sibyo tureka gukoresha iyo izo bazita imvugo nyandagaze ahumura nabi nabimubwira ngumbwirane sha baby ugira icyo yakibi sibyo kuko twese tugira ibyuya ugasanga tugira ibyako ntago bihumura nabi ugikiyashye dahumura nabi ni gute none se ko tugira ibyokere ari ukuntu bihumura bikarengera mana ushaka ko kwambara umupira ukawumaramo iminsi ariko reka mubaze kandi ibyo bira batipe barabibyira turi kugira ngo twumve yego twese tugira ibyuya sibyo n'umuntu utagicyoke naga bari muzimu ariko reka mubwiye nanone tureke kurenganya abajama natwa kokoga idifoto yego uretse banze nsubize aha uta witangaho urugero mfite icyo cyuya kibi guys uzikuru byaba bigenda namurangi kirengere kuko twese nago kiba gihumura ariko harababa byarabaye hari umuntu ugira iki yagihumura akandi umuntu wisiga parufe bikanga hari umuntu bawigira impumuro itari nziza akisiga parufe yisiga n'amavuta meza akagira iki ariko impumbya icyo ugasanga gucyora ugasiga bifashe gutya kandi ari umuntu neza hari umuti ushobora kwisiga nshaka kumurangira umuti akawisiga agasigara ahumura akagira impumuro nziza ya retiti nawe warawisize nago nawisize kuko nago ngiri impumuro guys nago turi kubeshya hano turi kuvugisha ukuri nyine nk'abantu babajama babastar ngiye kukubaza kuko nanye wambaje okay mbaza okay mbaza nane okay kuko nanye no musista anuka mukwa ahumura nabi mukwa ahumura nabi mukwa yego sibyo cyangwa se ngiye cyo uri kubaza wowe ni wowe wambajije mi yego ahumura nabi mukwa cyangwa se yambara isuvi nuka isuvi ni iki wenda si wabimenye muri sexy we hahumura nabi umva se turi young generation nkuko turicaranye sibyo tuganire nkuko turicaranye n'urugero sibyo ngoro baturi kuganira nkuko wegeranye na Hawa ukumva nyine ntago imumure iwe nagiri ari nziza yego kandi bwije nuko bu kandi muri inshuti wenda tureka kuvuga abasheri sibyo muri inshuti ariko nyine ukasangura cyakuruhanda ukabwira nka fikiri
ukamubwira ngo ngariko mane hani afite umwuka tari sawa se ni byiza kujya kubibwira runaka cyangwa wabimwibwira akagicya bihinda ubwo ikibazo hagati aho ni ikihe nuko nuko bibwira cyangwa nicyo nakora icyo wakora ndetse no kureka kubibwira Okay, ukakimubwira. Ah, nagarewe nabashije. Aba ngiye gusubiza nari binawe. Jewe ikintu nakora muye n'umukobwa uta ubidafite isuku, impumuro nziza. Yego. Mu myanga. Mu myanya. Gitsina. Ndanga. Ndanga. Gitsina. Cyumiro. Kumirwa. Nina ruko n'ikinyarwanda kigorana ariko mutwihanganire mu myanya yibanga sheri dushatse kubihishamo ukuntu ariko ikintu nakora ni kimwe umukobwa icyambere cyo nabanze nkamwigisha uburyo bajya muri dushe akajya muri dushe wamwigisha iki urabizi wowe ukuntu umukobwa yoga ukuntu umukobwa yoga mane urabizi ko umukobwa yoga umukobwa yarabeze No se uzibita baza gute man bro Guys imbwa yari mere nabi we mwamubwire so banange ndumukanze Man ishara nakiri gutwara nyombwa nakiryanye Cyabazi kandi yanakunze nyashi umva se retsitse umva subiza tugira vuba umva mbangure Mubite mbangura. Eh, umva igisubizo. Wamugiriye inama cyangwa se? Injewe inama namugira. No kujya kwa muganga. Akajya kubaza ikibazo afite. Ariko atagiye no kwa muganga rije yabana. None ikindi, iyindi inama namugira. Ya mbere ya fasta yihuta. Urikumva? Yego, mwavuze ko ari umukobwa dukundana ubwo nabana narageje ni igihe cyo gukunda. Oya, navuze muri aba Abashuti muri abashuti bisanzwe muri abashuti namubwire ati ni iki kibazo kigutera wamwegera ukamubwiza namwegera ngamubaza namubwira ati hawa ati nje numva ukuntu bizamuka bimeze nk'imicari ishiririye oya wamubwira ngo nk'imicari ishiririye cyangwa wamwegera ukamubwira ati nje numva aha hantu Alfredi urikusubiza nani nako Alpha Sheri uri gusubiza nawe sibyo ariko nuwambira shaka kumbwira ati hawa ngenda shaka tuganira kamumagara niyo twajya mu cyumba cyawe cyangwa tukajyana turi kunywa kantu ukambwira ariko mu cyumba buri muri kuganiza birinjira urumva ukambwira ati rero hani sigiye numva impumuro yaba atari sawa kuryo usigaye ukura mu mwenda cyangwa uva muri dushe usigaye ubangamira abashuti ba mureke tureke gutinda muri ino sa cyane ikibazo kimwe kandi dufite ibibazo byinshi tugomba gusubira ikibazo nawe ikibazo rero cyanjye kiragira gito urumva jewe ndabaza mani no groupe man siko mwavuze sky sky niyo wanjye rateka nkubaza data ni kuvuga urabona urumva reka no kubaza ibintu by'abakobwa none reka nibarize kuba type ari nk'umutipe muziranye sibyo umutipe urukumva wenda munabana geto n'urugero kajya kubona ukabona umutipe agiye koga arakwihishe urukumva boxer yambara shumi wenda kwa kundi hari ukuntu umutipe mwamubana yambara boxer yayikuramo Ewe waje kubona ukabona boxa hasi ndagaswa cyangwa ukabona muraryamanye kwa kuri ma muryamye ku buriri bumwe mutari kugira ibyo urumva muryamye ku buriri bumwe urukumva none ukumva umutipe ari kunuka bya danje wamubwira ngo iki ibintu byamubaye huyu mujama huya nje ndi kubaza ibintu ikibazo kiri serie man none so si serie si bibaye ibyo uzisoma muhungu man urabanza ukareye ese ari nomo man Aha. Yo ba. Uyu mujama ni muko. Eh. Kabanzwe kumenya ni no mumana. Eh. Umukoboyi. Nimba atabasha gufura boxer, si byose. Urumva nibindi bintu bye byose babijabiri. Ngwaye turi koze. Si byose. Sita yumwe yarabaye. Mana. Ubundi ubuzima bwa muntu, urumva, buhera mu burira araraho n'imyenda yambara. Eh. Kumva bro nugenda ugasanga mu buriri bw'umuntu ni zagara zagara uzamenye ko mind yiwe nubundi imeze nk'ubwo buri ko bumeze sibyo ufata mana shumi uramamije ako mbabajije icyo kibazo byakuna nkata nambaza nico ku mukobwa ni oya nico ku mukobwa mana agatabice muri ari iyi dukomera amashyi reka tubaye rata umva se murabikoze
hari ikibazo ngiye tugiye kuzamo none ukiri serye. Okay, nabi ntango tujye tugiye. Mbariza bano bantu. Uyu muhungu nibo ngiye gutamo ngiye kano kanya. Ako nuza niwe warugiye kubaza mana. Uragiye ufite rata. Nzana mbaze ikibazo. Umva rero. Ngiye ngiye kubaza ikibazo aba babebe turi kumwe hano. Sibyo se? So aba baby kajya kumva kumva ngo umuja mudafite inzi Kigali udafite n'imodoka Kigali ngo nta n'ikintu twavugana kandi ugasanga umuntu uri kwivuga uwo mu baby ni wa mu baby uri kujya gushaka ahantu habaye ibirori ngo ahafatira aga selfie nta n'ikintu agira uwo mu baby abaza avuga ari amagambo yishingikirije iki. Okay, abivuga we afite hari igihe kuba ari ukwiyemera we abafite iki duha ibitekerezo demanze ajya gufuka ntanu habere akundana n'umujama ngo udafite inzu n'imodoka muri Kigali. We ababifite se we ababifite we abara hari inzerereza ahubwira aho ngawe yirirwa yiyaboneshwa ku bajama bivuge neza. Okay, aba nakina ariho nawe si byiza kujya kwisumbukuruza cyangwa kwishima udashikira sibyo ntabwo wajya gusaba umutipe ufite Range Rover wowe hoya hoya na taxi voiture reka nkubwire Letitia bivuga ngo ujya ngo kwisimbukuza namwe subigira siyo we nagenge subigira se mbarungira ariko basi nanye mba mfite uko mpagaze ah uhagaze gute reka babanze bahane ni reka nkubwire sibyo twese abakobwa tugira defo turiwe kwishyira heza umubebe ashobora kuvuga ati sibyo ngo eh ngakose burura mu jama abakobwa tugenda ku myambaro kubwiza bw'umuhungu ese atunze iki afite iki aze asohoka umva hani nago urumva urumva na none ahanga wivuga ngo nuko ngo kamera yicaye hariya oyavuga ibintu biri byo nawe ubwawe ushobora kuba watekereza nyine sindasoza wananciye mu ijambo imana kwabari sorry be sorry. Okay, hari igihe wifuza umutipe ukavuga ati ukavuga ati ukunyumva kibazo narwo muri kunega amatwi mwibere mu byanyu ugasanga uri umukobwa sibyo yego pe twese tuba twifuza abagabo bakize bafite amamodoka ariko kugira ngo uzabone uwo mugabo urabiharanira sheri urabiharanira uravunika kuko ntago wowe fikiri uzaza ngo usange nirirwa njya kwiga amaselfie ahantu haba ikirori runaka nindangiza unyemere gutyo gusa tu sibyo ntago uzapfa kunkunda ahubwo nubona ko nanjye hari umuhate ngira kugira ngo ntere imbere cyangwa ngira icyo ngira ubona wenda nanjye nshaka kuzagura iyo modoka nshaka umutipe uyifite aho ho twagendana uri kumva ntabwo ari byiza kwishima aho udashikira. So rero njyewe kuri ibyo bintu ngiye ikintu nabivugaho ntabwo ngiye gutanga wenda igisubizo cyangwa ngo nange ikindi kibazo ahubwo njye ngiye gutanga wenda ikintu twakwita nk'inyunganizi uri kumva bintu nange nyine tu umuntu abashona kuko hano aho bigeze hano muri Kigali kugira ngo wenda uri nk'umuji yivuze ngo wenda ubiye mu bintu byo gukunda umeze nk'umuntu ugiye gushora mu duka urukumva kuko mu baby nimba mugihuza gutyo wasabye nimero mukimara guhuza kumva biri buvima mu gitondo igisuko cyashaje urukumva aha ako kantu nako turaza kugaruka none hari abandi bajino no bakoronijwe handi bigeraho n'ibyangwe n'ibiki byose umukobwa yirwa ryamye cyakora no guhamagara kuri telefone akavuga ati gi bimeze gutya na gutya ubwo umuji nawe rero wabaye kigori uwo mukobwa umeze gutyo wamwemera urukumva rero ngiye kuntu nitereye urukumva abandi babyuka bajya gushashana kibazo ari nacyo ari nacyo kibazo urukumva mbona ko kino kibazo ari nacyo kibazo gituma abakobwa benshi hano muri Kigali badakora ubukwe cyase badashaka kubera ko akundana n'umuhungu urukumva kwa kundi ngo rwa rukundo rwe akumva umuhungu bahorana urukumva wenda mu cyumweru bawe muri gatatu wenda bawemo nka gatatu urukumva kandi buri munsi ari ugomba kukumenyera buri kimwe urukumva umukobwa arabizi ko umuhungu ari ugomba kumenyera igisuko ibya imyambaro amavuta inzara ibiki byose urukumva ariko ukumva mu cyumweru gutonganya umuhungu ati ngo nagwa mvugishije ngo ibiki kandi ayo mafaranga kugira aboneke agomba gukora ako mvumbebe nyine burya ya ukumva umbe ngo akundi ngo ukumva uzinga ibikini bikira ukumva ndetse ukavuga ati nimba umuhungu ahembwa wenda ibihumbi wenda urugero ni ijana ni bake babihembwa babasora hano muri Kigali ni bake ya hejuru yabyo urukumva mu biba bigoye urukumva arabizi imisatsi y'abakobwa ku nigoruka kubita izo nzara ugahita kubitaho ayo mavuta ujya gusanga bigera mu bihumbi bingahe mu bihumbi 40 cyangwa 50 gurikira urukumva
byagira muri ibyo 50,000 ugasanga yishuye inzu n'ibiki byose ugasanga wenda ugasanga umuji amafaranga yose yose umushara wose ushira muri ibyo bintu urakumva okay reka adusubizeho twumve makoti ngiye cyo cyashaka kumusubiza ushaka kuvuga ngo wende umukobwa ngo arya amafaranga n'ubundi amafaranga umukobwa arya tuba twayabazaniye mana sibyo umukobwa niba ugiye kumushaka akenshi abenshi baguhitishamo akakubwira ati hari aba wenda batangira kubikora n'uza bikino wenda akugira ariko akenshi arya akubwira tuzi n'ibindi cyo uzajya umenyera mana buri kimwe cyose nanjye nkumenyera icyo ushaka kuko ugiye kumara hari icyo uri kumushaka sibyo kandi akenshi na King James wa wundi wagize si yabiririmbye mureka yarye nayanjye ati nayanjye mureka yarye sibyo nuko uvuga ngo mana kugira ngo hari abakobwa bameze gutyo pe hari n'abatameze gutyo bose ntago abari babo kandi hari n'abasore mana bafite amafaranga menshi ikibazo gihari ni iki ikibazo gihari ni iki uyu yego dusoza uyu mukobwa twese tugiye kukibaza tute tugisubiza kujya tute dusoza sibyo twese hari uko twakuze hari naho twakuriye sibyo ariko mu bigaragara turaba na Ewana bazi umuji kabwo harimo n'abagabo sibyo ikibazo cyanjye kiragira ki gutya ese rititia mu bwana bwawe cyangwa umaze gukura uri kumva wowe utekereza yuko uzashaka umugabo ryari ikindi asa umugabo wawe naba yifuza umukobwa wenda w'isugi bizagenda gute reka duhere kwa retite ubwo turakomeza gutyo tuyatubazanye utuntu tw'udutsiko tw'amatsiko njyewe tw'amatsiko wambajije ngo umugabo nzashaka ryari utekereza ko wifuza kuzashaka ryari nge namwe nagiye nihaye nzashaka kuko nashere mfite none se umuhungu umugabo mukundanye yifuje umukobwa ukiri vierge kandi bivuge muri ubwo buryo yashakira ahandi urakoze cyane mukubita mikoro umuhungu twikomereza njyewe rero nyine reka ndabanza kugatekereza wowe urahita ujye mu ruhande rw'umuhungu namuze nyine uri imanzi asabye umukobwa asabye uw'imanzi kari washaka we wabi tuba dushaka no kumva zino generation ngo se zataye ubwo bumanzi ryari uriya yagishubiza ngo yahita ashakira ahandi turabure niyo nshatse z'umukobwa w'isugi ushaka umukobwa w'isugi uratekereza kuzashaka ryari ikindi cya kabiri sheri wawe abaye ashaka umutipe w'isugi nani ashaka umutipe w'imanzi sorry ashaka umutipe w'imanzi urukumva mwabana umukobwa ashaka umutipe w'imanzi azi utuntu twinshi utazi agatabizi ari bwigishe gukora akazi none se reka mbabwire wowe dusubize bambajije ngo umutipe aramutse ashaka umukobwa w'isugi twabana icyo nasubije navuze ati yashakira ahandi ese wowe umukobwa aramutse ashaka umuhungu w'imanzi utazi utuntu twinshi utaragiye mwabana cyangwa yashakira ahandi ibyo wabireka rwose yashakira ahandi nese utekereza ko ajya gushakira ahandi yasaba byemewe oke twagiye kuri njye utekereza kuzashaka ryari nsubiza ku kantu tujye twigendere mugabo ko kantu ko gushaka rero waba ugiye kwita wabishyize mu ntambwe dizi witi oke ikomereze niko kabi ikomereze oke ngiye mbaza ubwo ni 50,000 twayumva ngiye mbaza nditayari reka uyu muntu igambaze mbaza nditayari icyambere cyo oya uyu ni umupapa ngende umupapa turamuzi sibyo bamwita makote na kamera namubone ahubwo ndibaza ngo makote karame usanze umugore wawe ni iki kintu utababarira umugore wawe ikintu kimwe umugore wawe ashobora gukora utamubabarira simubabarire ikintu kimwe yagukorera kimwe kitagira icya kabiri kikagukora ku mutima ukumva yuko utabasha kumubabarira ikintu ntamubabarira ni iki kimwe kitagira icya kabiri nsanze yanyiciye umwana mpano uyu mupapa wamuha amashyi nawe kabisa
Guys, bavandimwe mwese muri kubona Fred, sibyo? Freddy. Ugize umukope, umukopine. Cyangwa umugore. Cyangwa muri gufiansanya. Muri gushaka gushinga urugo. Akakubwira ati njewe ndagukunda. Atariko nago twabana ufite umusatsi cyangwa ikindi wishimira. Ubwo tuvuze umusatsi kwera ari ikintu kigaragara muri society. Akakubwira ati ndashaka kukuraho umusatsi wawe kugira ngo dukomezanye urugendo rwo kubana. Wakora iki? Uzise? Mu gisubizo cyihuse ariko. Oya abakobwa, abakobwa ni benshi mu gihugu nago twahe. Umva nyine mu bebe ambiye gutyo urukumva? Shanare mu gihugu arimo abakobwa benshi byaga. Washaka undi? Ariko nago nambi koze ngo kubera wenda umusatsi. Kukungerageza n'ibindi wenda n'umusatsi naza ukora akambira n'ibindi ngo mbikure. Hawa. Ndabizi ko uri umukobwa dukunda cyane muri groupe yacu. Ya filime zacu bazabona izasohoka mu minsi izaza, sibyo? Igiye kuza. Yatangiye no gusohoka. Ikintu kirimo hano tugiye kubaza Hawa ni iki? Undi ufite ikibazo ndashaka kumubaza cyangwa ushaka kubaza mugenzi we arakimaza. Aho ukambaze Hawa kano kanya. Uramubaza muri groupe imwe? Kambaze Hawa. Hawa. Utabeshye kandi uvuga ibintu. Turi kubwira abajene bose, turi kubwira young generation irano hanze. Ntabwo turi kubeshya. Yeah. Ugize uri hari ubwo akambivuge muri uburyo benda kugira ngo uhuye n'umuhongo. Yego. Akagutera inda. Akagusaba yuko uyikuramo. Ni wanyu bakwanze. Ubona narindi garuro rihaye. Ubona isi yabaye umukara yakwikaragiyeho muri make. Igisubizo cyawe cyaba ari ikihe? Yereka nkubwire sibyo. Umujama twakoze ibintu twishimye. Noneho ubwo rero nyine tukoze ibintu twishimye, we aranyanze nyine ambwiye ko iyo nda ngomba kuyikuramo. Yereka nkubwire uwo mwana wanjye ntwite nago nabimuziza. Kuko ubuse mukuyemo ugasanga niwe wenyine nzabyara. Njye nago nshobora gukuramo inda ngo nk'umujama yanyanze. Asubije neza cyane ariko. Nshuti y'Imana. Nawe nago ibaze umwe burundu. Turi gusoza. Tugeze kuri Skyman. Uyu mutipe mbere yuko tuvuga akantu gatoya. Please. Mu isegonda rimwe mu magambo atatu. Tuhita dusoza. Nago mubaze ibintu byinshi. Ndashaka kukubaza ni Imana iguhinduriye ubuzima ikagukubita ikintu bita inote. Uri kumva? Ndimo ndakumva. Ni ikihe kintu cya mbere ayo mafaranga waba ubonye? Kimwe niba ari uguhita ushaka umugore ubivuge, niba uri kuhita wubaka inzu ubivuge, niba uri kuhita ujya muri club uravuga kimwe. Wahita ukora ni iki? Ni uguhita mbakubita ingoma nyinshi cyane byatari umuziki. Dukubita kapera. Dukubita kapera kugira tunoze ibintu ariko. Aba young generation. Musa bambwiye ngo ni mbakubitira akantu ariko nk'umuhungu reka nkabaye. Niga warabibonaga ko nari zabu yari kuzamurikira bano banyarwanda muri kino kinyejana. Ngo bujye nanjye diro zanjye nazikinaga mu binyejana niga. Sindimo nkompeta n'iziminja ziyumva nk'amaniga ndi wa muciye kuri street wakuranye mind y'abasani mujyana ibyo. Ya na muntu ushaka kumbaza ikibazo kujyana biba. Natwe turakubaza. Kimwe gusa nanjye.
Mubaze. Umva ikibazo nshaka kukubaza. Ku myaka yawe sibyo tutazi. Ku myaka yawe utazi, tutazi twebwe abantu turi hano. Uracyari imanzi. Kabazura. Mu byukuri hari umuntu igeze mvase kino kibazo oya barakubajije n'ubusambanyi subiza kuko ngo nawe hari cyo bamubajije ariko cyenda gusa arangishije yakubikinze nange kansubize ku myaka yawe uracyari imanzi ku myaka yanje mfite kano kanya aka kanya imyaka mfite imanzi no ni ma wavuze oya cyangwa oya wivuge kugize cyawe wewe vuga kugize cyawe vuga ngo ku myaka yawe uracyari imanzi ku myaka yanje mfite surimanzi nakuriye street nakuriye nakuze mbona mana nisubije sinago mwisubije kweli ntago turi ntago turamenye igisubizo oya ako gusa benda bizaca no vuga ngo ndiyo cyangwa sindiyo sha uzaza ziko nariyo azihanga Yesu Kristo wavuze ngo uri imanzi cyangwa uriyo uko wasubije se wabyumvise wowe uri imanzi wowe ntabwo uri kuvuga ngo abanyarwanda ntabwo bari basi wakoze sexy okay haru uri kujya kure twa dushaka yego cyangwa oya wakoze sexy yakoze sexy akambwiza ukuri akambwiza ukuri biravuna cyane je bajyaga babimbaza kera oya muri no mukobwa yakoze sexy agumana ubumanzi mama yego rate okay ubwo nagukira imanzi okay none se ndagumubwire reka mubaze gatoya sibyo mumbare mubaze gatoya sibyo none se umunsi wa mbere utubumanzi bwawe ya umunsi wa mbere utubumanzi bwawe wumvishe iki Bari byiza kugira ngo nabandi bari hano batarabikora nyine si wa mbere utubumanzi bwawe wumvishe bimeze bite nimba byari bibi bazabireka nimba byari byiza nyine baragenda yesa shimwe ngo byari byiza cyangwa byari bibi njewe umunsi wa mbere biba nico gihe cya mbere nicuza byari bibi icyo gihe cya mbere wagojyana byari bibi okay guys murabyumva okay byari bibi nuko uvuga ko warya wari wasabye umukobwa udakunda oya n'abashuti bawe barabyumva ntibazabikore kuko byari bibi ikibazo cyanjye mbite mbaza hawa baze umuntu umwe dusoze iki dusoze iyi debate yacu reka dusoze sezera ikirere cyabaye kije turabashimiye cyane tuzagaruka ubutaha nakagaruka mama episode kuma episode mugiye mugende mukore subscribe kandi niba mwishimiye kino mwishimiye iyi debate yacu cyangwa kino kiganiro cyacu nk'urubyiruko mugiye muri comment muvuge ngo muzongere mubikore muganire yego bazakora iki bazongere bajye bazakora iki bazakore subscribe share and comment turabakunda cyane be blessed.